Ububeya ntiwareba iki naco ntaco. Kandebe kampitana n'agasigati ubuzi ndayica umugi. Kurwanya inzara yo katsinda, ariko aha hari umwari nawe kuja gushaka hano nicaye gakeya aha ngaha ari gukamera n'integereje ya maniga ndakorera nawe nta kibazo tuba dufitanye. None barabe amandazi barakubwiye, wari wayaguze iki? Mbese ko ari nayo akoreye amafaranga? Aba bana baratunaniye. Abana mwe. Chéri, bari kuja baratwiba, bakajya kugurisha bakirira amandazi, bakagura n'amaji. Ubu ngubu urugo rwari rufite 12, nabwo ati mbonye nguza bibiri njya kugura ingofero, ruranga none ariko rugira nti Yari yayakuye. Wewe usha urambura aho wayakuye. Uyu munsi ntabwo urarya, urarara hanze. Urubaze. Mbese ko ari nayo akoreye none Waho wakoze Wari wayakoreye hano ufite ubuzima. Ayo yakoreye yabura kuyarya? Nta n'isoni. Wakoze iki? Urakoze iki? Ibishyimbo ni wowe mwabitunze. Murubaze, murubaze. Mwabitunze. Yabakuye ari kunywa ji, ubu wabuze amafaranga yayakuye. Mamubwire. 12,000 byose yari abifite ku mufuka. Nyamara nje nayo nayo akoreye, nubwo muri kumbeshera ngo nje nayo n'iby'ibishimbo, umva. Wari wayakoreye herero ayo mafaranga? Mbese ko nayo nakoze igihe tuyobewe ko nkoraga ikiyede mu mujyi. Ariko rero Mbese ubundi muretse mwabanana, njyewe nka shefu w'urugo ngiye gukurikirana iki kibazo, ngikurikirana abajura. Nimba atari wabinyibye nuriya ngubu. Njyewe. Njyewe ngiye kuyikurikirana kandi ndabereka abajura. Njyewe. Tugiye kwiga gahunda y'ukuntu turafata abajura nimba atari mwebwe. Urabona inzara izadutsinda kandi nkora mbahingira mwabana. Niba ari twebwe turagaragara, niba Madame. atari bwa Ahubwo ikintu mama agiye kudukorera, mama we agiye kugenda, papa twebwe tugiye kuva hano, sibyo? Wowe sigara wiryamiye, mama agenda, turebe niba bazagaruka cyangwa se baragaruka. Ariko kuko ibyo bintu Sureya yaravuze nibyo, mwana wa uzi gutekereza. Ugiye kugenda turebe ukuntu abantu batuma twabafata. Mwebwe rero, mwebwe haje n'abajura ntimwashobora kubafata. Hanjye w'umugabo rero ufite n'imbaraga, urumva murasohoka bafunge, urumva mumfungirane, noneho ngenda ndi mu nzu turebe abajura ukuntu turabafata, ngenda bafata. Reka twisohokere twebwe. Twisohokere. Tugende, ariko sindaguha. Mwende nyakosha. Iteke nta iteke ririho, umwumbati nta kintu kiriho. Ewa mana, wamfashe iby'uyu munsi nkabibona, mbure n'iteke na rimwe ra. Eh? Iki giti se ntabwo kiri neza nkoresha amenyo? Mbure n'iteke na rimwe ra, nta n'umwumbati. Uyu munsi wa mbere mubi kabisa. Ngiye gusenga Imana imfashe mbone iteke. Ku izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. By'uyu munsi mbibone. Ndapfa kurya. Ndapfa kurya. Mureme ikinora. Imana yaremye abajura yari izi ko tuzabaho dute. Ibitoki byose nta na kimwe kiri cyasaho, nta cyari cyana wenda ngo ntware n'umwana. Ah, urutoki ndaruvuma kabisa. Akapfuteze kavuna umuheto. Sene barako bambwiye ngo barageraho byarira. Ah, fata pisi maniga, wafata ku biryo ku ifunguro ry'abararamani, fata mani, biri kongera ubuzima, niko bibaga rero umwanya wawe. Umunsi se wangu turabaho dute wawe? Ubwo munsi hari gahunda zitari, ariko niko tuzaho mu bigori. Cyane. Ah, yo maniga. No. Ndetse maniga wanjye. Ah, fata ku ifunguro ry'abararamaniga. Ah, ya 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 ya. Rero gahunda zihari. Mwicare nk'abashyitsi banje. Dupange gahunda kuntu zimeze. Noneho mbabwira ahantu tugiye gushaka iboro. None uyu munsi ndaburara wawe? Ntabwo muraburara. Mfite gahunda n'Imana idufiteho gahunda. Tube bane, ibi uwa gatanu. Hariya haruguru kwa muzewe Mawuzi. Boro. Tugiye kuharasa. Bariya rero umva. Hariya umva, Ufite imfunguzo? Umva mbabwire. Shiraho. Umva nkubwire. Bariya rero ni abarokore. Ni abarokore. Tugiye kugenda turi kubaririmbira turi mu mwuka. Urumva? Ariko kakandi ka Habe nkubwiraga nyabyo. Tuzabiba igihe nikigera tuzabiba. Amen. ibintu byo gufashwa byinshi, urumva nibumva baje baragira ngo tugiye gutangira gusenga ubutayu. Yes. Twe turababwira bajya imbere, tugende tujye mu butayu, urumva umwe muri mwe arahita agenda akingura, tuhita tubitwara abantu. Ushona simani. Harimo na televiziyo Eh, ya yindi ya purate, ya purate. Mbonye Harimo na purate. Mbonye neza. Ndazana na rwa rundi rumeze nk'urubindi. Nanje narubonyeyo. Rw'umukara. Ndarushikira. Nta n'akantu ndasigaho. Twagiye. Hari n'ibindi mbonaga bibiri. Twagiye, ntitwagiye. Hariho n'ibiryamirwa se? Nabyo twabishikira mani. Haguruka ariko mani. Umva na kakamatora abana basobyeho tugatwara. Ntacyo dupfana nabo mani. Imbere cyane ariko. Madamu rero wibwira ngo iki kibazo cy'abajura tugihashe, fata urufunguzo nguru uragenda uhita ufunga ibyo mu mirimo yawe upfungiranye, umujura naza yewe we bugufi ntabaza kujya urantabara. Ndagutabara. Ati rero uramfungiranya turebe ukuntu abana bajura kabahasha, kuko imifuka ingahe ni yose igiye ni ikibazo. Iki birakabije rwose, abo bajura baratuzungereje. Ni sawa rero kandi ngere. Aho bagufasha baguha injumbure y'urutoki ndagapfusha ikote. Ngere hano haruguru ndebe naho uko bimaze. Gaze ndebe ko ya boro nayo ndi gucunga ukuntu gahunda zihagaze. Uyu munsi menza turi burare turiye sha. Misi nayo zirasimbuka umugabo zisiba undi, ariko abonye mari ko turayibona mani. Ntabariyo tugenda bambuke narebye ntabariyo bari ahubwo gahunda bo ngiye kumanza rero nje mfite imfunguzo. Yes, ndari tugiye kugenda tuyisetse ikwenkwe nuke gufungura iserire ni ibintu byanjye mani. Ni ibintu. Okay. Maze imyaka myinshi ndi gisambo ibintu by'uko wenda uburambe ni ubwanje musaze mu maniga. Ngewe uzi kuzisetsa. Urazisetsa. Nyarutsa nkwereke. We nyarutsa nkwereke manze nkwereke. Nyarutsa nkwereke. Kambereke rero shaka kuntu bayikwemwe nutsaga. Hanze ndagapfusha ikoti ndwashe panta. Iranze maniga waza nukagiramo ko tukareba mana kawe uko hashobora. Ndi kugucungira. Genda ikingura ma. Nizitari zinara zikinguye. Bamutse shiremo. Nega kanze tukwereka mani. Afite igikoresho ntangarwa. Yego. Comekamo turebe. Batari bwadukera batari banava niyo bagiye. Harimo bolo. Bongeye gushikira kiriya kibindi. Iki kibindi. Ubwo ibiducucu yego kugira ibi byose biragize. Byose tubijyane ma n'ibikombe n'amafoke n'amasahani byose mugire ko. Uruhu Ay witonde hejuru hariho Bikira Mariya. Ariko nawe arabizi. Dore n'urushinge warubwiraga rwose warukibagiwe. Yego zanira ibya nyiri rugo azaza kubibaza ahantu babaga bari kumwe. Banza ushyirire hejuru wawe. Itonde mbonye voka ihiye reka manze nyigira. Aka nawe rero. Nawe turabigenza gake. Twagiye. Nta n'ibishyimbo muhabonye. Ushobora gutinda ugasanga bibaye ibibazo. Nta n'ibishyimbo muhabonye. Ibishyimbo. Tugendera teba. Twagiye. Nagufashe. Waho. Uza mfatanye iki? Ikoresha. Weho. Umfatanye iki? Umfatanye iki? Mutabare. Umfatanye iki? Umfatanye iki? Nta kintu mfatanye. Nagufashe. Mutabare. Mwana bari. Sense. Kumwe nabo no kubavuga bira. Munzanire inkoni sha. Oya inkoni zijye. Ndabavuga. Narindi kumwe na umbazi baretse mbivuge. Narindi kumwe na Karoli. Wo kwa Karoli na Kagofero. N'abandi bamwe kumwe nabonye. Nani kumwe na Kagofero na Karoli. Mwatumariye. Muhamagare umuyobozi. Hamagara umuyobozi. Ubwo muhamagare ribu. Muhamagare polisi niza ntabwo murongera kumubita. Ubundi si barapfunga iminsi ingahe. Nsanze bari benda gucika. Muhamagare mbese. Sawa banguka banguka. Oui, allô? Mwagifashe? Mwamufashe? Mumukomeze ndaje. Uri umuyobozi araje kanzaza dufashe. Nta muyobozi. Mwaramutse muyobozi. Yego. Bite? Muraho madame. Bwana muyobozi. Abajura bari baranzengereje. Dore harimo uyu nguyu mufashe dore imifuka ine yarayijyanye. None iki ni muri bamwe mu by'uyu mudugudu. Biri mu mudugudu. Bamaze iminsi bari kwiba abatoye inzu n'abandi bankisha bari kumwe bari bangahe fatunguye. Niko sha. Niko bushenzi. Bari bangahe muri bangahe? Narindi kumwe na Kagofero. Ugende mu maso utaciye. Kagofero muramuzi? Namuzi atuye hariya hepfo. Nande? Na Karoli we. Navuga n'undi atari kabere. Reka nze gakera. Hamagara kuri polisi. Cyangwa ngo weho n'uyu nguyu muje kuzana ibyo bihazi. Mwe kubasira kandi. Izi. Mubyishaze hasi, mubyishaze hasi. Abaginga. Muyobozi, urahitamo igisambo. Urahitamo igisambo, nanjye nagifashe. Muceceke, muceceke. Jya ubazanye. Fata neza abanyana y'imbwa udatuma. Niba wagisanga. Iki kigingo cyitwa igisambo sindiba. Ntabwo nibyo rimwe gusa nibyo nuko nsanze bikunze none ngo ni igisambo. We, toni mukamugenga. None raporo hano hariho nabyo bireba. Kuri raporo hano bari banyoherereje hariho uwitwa Gituramo. Oya, ntabwo ari Gituramo, ni Gatiti. Gatiti. Ni njyewe none. Hakabonekamo uwitwa Rwamasirabo. Umusiramu ntabwo nibaga. Rwamasirabo ni uwuhe? Kandi ari jye ubazanye wa nyana y'imbwa nawe. Hakabonekamo uwitwa Karoli. Karoli ni uwuhe? Karoli. Ni iki? Ni nacyo kinyo cyawe. Wowe ni njye uyu munsi ni nde? Ni njyewe. Njyewe banze ni madamu. Ni nacyo kinyo cyawe. Karoli ni unyoshatse. Nakubwira wa mujinga we. Niba banciyeho. Ceceka. Bwana muyobozi, ni bya bintu mfite muyobozi, ibibazo mfite ikibazo muyobozi mfite, nabuze ibintu ahangaha, noneho nkajya nabona natoteza abana ngo ibintu babijyanye. Papa, sinambesheraga ngo ninjye wabyigeze ngo abasambo barabone. Mwana wanjye wararenganye, ni ukuvuga ngo noneho nega gahunda yo kubatega, mbateze ngo baraza ngo ibigiye biraza biraza mpita mbifata, nibwo natabaje ubuyobozi ngo muze muntabare. Umuyobozi uriya muyobozi ariko cyane cyane igisambo ni wajyane kuri iyi nama. Igisambo bafashe ni iki? Cyane cyane Umva kaze kuri uyu munsi sigara indyango ndaho nzajya mbakoresha neza, ariko se hariya ko hari abantu benshi habaye kugira ngo hagira hari inama bari. Hari inama barimo. Habaye ubukwe. Ubukwe? Ndi kubona bafashe n'abajura, n'abajura. Mbona bamwe bicaye abandi bahagaze hejuru. Umva rero bana banjye, usangamo abajura. Iyi mbunda yawe irakora iki? Yari imbunda y'inkoni. Okay. Ni imbunda. Ni imbunda. Yenda. Njyewe nisangamo umujura. Nitangamo umujura. Menya namukubita umurine hasi. Kuko abajura batuzengereje bakakora umuheto. Abajura. Inkoko yanjye ntibayitwaye. Inkoko yanjye. Reba ikositimu nsigaranye. Imyenda yose ntibyayimaze. Biriya bicuti. Nkuko nabibabwiye. Si uko ubona ko ari ibisambo bafashe. Si ni ibisambo. Ubundi kera ku ngoma. Njyewe ndahita nyihana igisambo. Bagaragara nk'aho ari igisambo. Umva. Bazanye kino gikapu si turiba. Muze, ubundi ku ngoma ya cyami barabikubitaga. Oya, turi ibisambo kera ku ngoma ya cyami barabikubitaga. Yego muyobozi. Mwiriwe. Uraho neza. Uraho nyakwa. Bantelefone nari ngiye mu nama bantelefona ko byabihaze babifashe bizerereje uyu mudugudu. Ariko mu kanya ndashaka ngo mpamagare ubuyobozi baze babatware ku ubundi sinamara y'iminsi igaye. None reka mubaze. Mumbabarire. Ceceka. Mumbabarire. Nari ndi kumwe n'abahungu banjye. Turi kwa Simwe ari aha hepfo mu kabande. Hanyuma rero tuzamutse tubona rwose hano abantu bagize ikibazo. None nagira ngo mumpe umwanya jye n'abahungu banjye turebe ko ibi bisambo hari icyo twamenyamo tugihana. Muduhe umwanya turenganure. Muduhe umwanya turebe ko. Ariko ntimubakubite. Turebe ko hari icyo twabona. Ntimubakubite. Ntimubakubite. Buriya gukubita byaraciwe. Reka manze nshyire ishoka yanjye. Amategeko niyo yarabahana. Ntabwo bagikubita igisambo. Ntabwo bagikubita igisambo. Cyakwipfisha ugasanga. Umuyobozi, njye nakubwiye kera igisambo kora bikubitaga ku ngoma ya cyami. Ubwo si nk'icyo. Hamuzehe mahuza hano ibibazo biba bigomba gukemuka. Ntibikemuke. Iki si cya gatitibara? Ni gatitibara none sindibaga. Urakatitiba nabi wakatitiba. Ndibaga. Ni igisambo. Iki ni igisambo. Iki si cya kagofero. Iki si cya kagofero. Uri kuvuga bose bafite hano ku rutonde. Iki si cya rwamasirabura. Ayiwe. We. Dore cya Karoli. Niba se tubisaba. Kubita. Niba se tubisaba. Nahageze muri abagabo n'abashikiriza gusa ntabwo. Akana kandenganure none mukareke kandenganure mugaye ijambo none. Uvuga sha, uvuga. Wajya kubabaza ikibazo. Yego, muretse. Mwebwe mwatumariye amahene, murajaja murakura amaboko mu mifuka mugakora nta biraka bihari. Yewe niwe wayitwaye. Yaratebera kamwe byo gushira. Nanjye umpaye ikiraka nakwemera. Ikiraka nkagishira hano. Muyobozi, mfite ikibazo. Mwumve, nzanye n'abahungu banjye hano. Abahungu banjye ntabwo bajya biba. Iki cya karoti kubera ukuntu kidusebeje, jewe karoti umva bana murumukatira aha ngaha. Mukijyane. Mukijyane nge ndarengana. Mubacungire badatoroka, mubacungire badatoroka. Mukijyane nge ndarengana. Jewe nari ndi gusaba. Ndagenda rwose. Nari ndi gusaba. Ntabwo ndagenda. Cya karoti mukime ndakirihira, ariko mukibabarire rwose muyobozi, mureke Bose nahamagaye kuri RIB baje kubashikira. Jewe Mungu bitamaze. Mubafata.